这是什么呀？关键，但你别。我下课睡啥子喂？打蚊子，打蚊子，你打蚊子。哎呀，我如果我话，如果我你我都提醒你，我安装不是。啊，我不说话，你可能不要听他的。不要你，不是那水，空调不水的很，还是说的。哎呀，你可能不要。我们不是水的，我们不是水。啊 ，OK， 那。咱们我们不是水。不是水。你听你。如果不关机。也跟不关，不是水。不是水。Balloons。Ready to lose? You think I'm gonna lose? Are you sure? Of course you're gonna lose. Oh, okay, I'm better than you in this game. What are you talking about? I was born to win. How many times am I gonna tell you? Alright, let's go. You have not even won one. You funny. I've been playing this game for a while. I'm gonna win. No, stop hitting me. Stop! I'm winning, by the way. No, you're not. I am winning. Stop. Don't mind. Stop.Alright, let's go. Nope. You lost. Bam! Like that? I'm gonna come back. Come on, man. I was going to fight you. You just won one round. There's two more rounds going. What's wrong? Are you kidding?You okay? Dada, I'm going to go to the house. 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 Okay? You say okay? Yeah.Chill, calm down first. What's up? What's wrong? What's wrong? You can't even see yourself? Okay. Shoot him! Green one! How are you? I don't know. She's... Mute. I'm just in busy now. You're good. Yeah, you're in there.I'm going to go to the house.Utwite ntago mwebwe mubi umwana yahisa amera nkaho aguye igihumure mu nda numva nanjye mbaye igiti we anaze neza umwana se ahubwo nari kunjya kubera ukuntu yabwiye nabi njyewe hari ikibazo se oya tuza ibibazo nk'ibe ni ugusenga urabona ibisubizo by'umukristo byose biva mu gusenga gusenga bizakiza uriya mugabo gusenga birakiza umuntu wambwiye nabi muhari mudahari azabigenza ute ntago nemere ko jisha moya ihangane turafata umwanya dusenge ibi bibazo byose biterwa no ku bantu baba bategera n'imana ngo basenge Wewe chose no gusenga nta kintu gusenga bizanye None ugende gute? Jesu kwiri.
Mufugane nawe tumumuvugishe. Ariya turavugana nawe ariko tunasire umugabo tubanye umwaka wari wanarangira ariko umwe ubwo ntago mureba ubusungu tuzaba n'igihe kingana iki. Oya turasenga. Ntara nabyaraga hafi kubyara. Akambwira nabi mfite umwana we mu nda. Oya birumvikana kubabaye kandi biranagaragara. Wihangane turasenga Imana biragenda neza. Iyi coronavirus ko yateye ibibazo ahubwo niho byatangiye ubundi twabanaga neza ampamagara Sheri ariko si waracyanamamagara Sheri ko mpamagara aho bakampankamira ntagiye kurya nk'intare naho bigeze se haba mu bisi urashe moya ariye yicara hariya mu cyumba araho ubu ngubu mu kanya muramureba uretse araje ureba ibintu agiye gukora munahari ntakitinya sinzi niba ari umudayimoni wamuteye simbizi. Ntabyo nzi rwose ubu njye narumbi. Oya ariko ntabwo nzi nimba yatuma amera uko nguko. Ntabwo mubizi mwese n'umushyitsi muracyari abana mwese muzabimo cyakoze muzakora ibintu muramubonye ari uko muzagira abagore banyu atangiye kumbabaza gutya. No ihangane sinzi umve muramukazi wanjye utaka nk'uko ntangiye gutaka. Tugomba kujyana kuri dokiteri ariko ntabwo nzi nimba ni coronavirus bahita bakwemera. So tugomba kurindira buhoro gakeya tukareba nimba ari ikintu twakora mu kanya sibyo ntakibazo nawe ubwo ndaba ndeba nyine ibirakurikira nifitiye ubwoba njyewe naho ubundi ni ukwihangana nyine nta kundi bwagenda ariko gisomo waramutse bite byawe cyo mahere muri bo kunsakuriza kubera iki kunsakuriza mu rugo rwanjye hano muri urugo nta muntu n'umwe ntegeka mugomba mwese kucisha amaci hagize unyinisha agiye muri urugo rwanjye naho mushinga ikintu wowe mukinisha niyo mwitonda uretse ntaho bigeze bigeze bike ikibazo ufite ni icyo urugo ndababwiye ngo mujye mwitonda gisomo hano mu rugo ni ukwitonda mu rugo rwanjye turabizi ibyo ngibyo rwose ibyo ngibyo turabizi singa kumva kumva ikibazo cyawe ni icyo cyo ikibazo cyawe ikibazo cyawe mu rugo rwanjye hano mu rugo rwanjye wumvise uzakambira ndagiye ku kazi nyine ariko usange mwatushe okay hano ni iwanjye ntawe ntegeka mwumvise murabona ibyo nababwiraga ntimubyibone n'amaso yanyu yarasaze ubu murabibonye banyinisha sibyo ukajya banyinisha ujye banyinisha babona ko ngiye nyine ukajya bakina ntuzongere kumva igisekuriye urukundo kuba mbona musiki wanjye arira kuri nakuzingazinga nkata ngukira no muri babarira muri trash babarira ntabwo nzongera babarira ntabwo nzongera utu nagaruka numva ku kazi kunyuma Urugwanjye anige komera gice moya mu rugo rwanjye anige gice moya brahe ihangane nibibazo ki ngira nakubwira iki zijambo haribwo bwa mbere nabona umeze uku nguku byagenze bite urugwanjye aranyishe yahanyishe muramu wanjye
Inde. Muramu wawe. Yagenze bite se? Ngiye. Kimvandimwe. Muvandimwe rwose nakubwira iki ko muramu wanyi yanize araniga. Araniga. Nakubwiki se? Reka nkubwire muvandimwe. Mu byukuri ntago nkubeshya. Nagiranye ikibazo na mushiki we. Iyo nkibazo arakunza ngo ntava ngo nagapfuka mu mwana nshize ku munwa ngo mvuye ku kazi. Kandi nani ngasize mu modoka. Noneho ndamubwira nti mva mu nzira nanina niriwe nivuye ku kazi. Noneho maze kumubwira ntyo ubwo rero sinzi ibintu hagiye ahuhira muri basaza be arababwira ubwo nanjye rero numva nyine bari gusakuza mu nzu ndababwira nti kuki mwaherekare mu nsakurizo. Nagiye mutuza nyine urumva ntihagazeho nk'umugabo mu rugo rwe. Ubwo rero nyine bo bahisemo nyine umeze nyine kugira umujinya kunsumbya kandi urugo rwanjye rero nagiye kumva numva muramu wanjye ni ikintu kingana gityo kiraje kintu inyuma kiramfata no mu mashati kirankaraga kitsindagira ku gikuta kirandamura kiraniga ni Imana ikinjijije mu nyumvire noneho umuntu w'umugabo Urukunseko wakikwereka ukuntu cyakugira wewe ntagukize se ndakize ariko ntacyo bivuze ndajya hehe muramu wawe yagukubise uriruka cyane kazi na nanone n'ubujya ku kazi kandi urahatagira n'undi ubyumva akaguseka reka ngiye kukugira inama inama si kuwangira ni iyihe wewe tega amatwi ahaba ari se ubuhazi bamuhazi sahanuzi ntabwo kiba kiri mu rugo nyine kiri gukina amagame nibuzi rero ahantu aba yicaye reka nkugire inama imwe iratuma kigucika iyo nama suko wagishoboza iki ugende umushakire utu umunywere utu tubiri uzi ukize utukina nkowo amazi se sinyanywa buri munsi ntiwumva reka bagushyire muri tarashi ni mu gihe ntago uzi na tubiri tw'ugomba kunywa ngo nta mazi none se nyine ndavuga inzoga Ntabwo unywa inzoga njyewe ntabwo nigeze nywa inzoga ntuyinywa nyine ntuyinywa eh njyewe nakubwiye ngo ugende ushake tubiri gusa utunywe ubundi numara kuturundamo ugende ushake ahantu harabari mwubire umuturuke inyuma aguruka nkwereke urahita umufata guca uramutera goti arahita agwa akunda amakofa magumu umupakire ntukubite ku jisho ntukubite ku munwa uzakubite ku nda gusa usigaye uzarebe namara kubyumva uzarebe nimba hari n'undi muramu wawe uzongera no kukumenyera iyo namugiriye ni uwo mugabo kino kigabo ndagishetse nagihamije noneho muri tarashi kiraramo kikomereze Janda kicara none umva tubiri bambwiye gukinywera so ndamuhitana Akurakaze Ubu imbaraga nazibonye ngiye kugicunga ngiye kujya ngengereza hariya ngengereza ngituruka inyuma ubundi Hello bari kugwana bose ngwino murebe ngwino mugire vuba dushumoya kora subscribe tubisangize n'abandi